umugabo agomba kunywa amazi angana na litiro 3 n'ibice 7, naho umugore agomba kunywa angana na litiro 2 n'ibice 7. Ku bana bo biterwa n'imyaka. Rero kwa amazi yamwa ushaka mu byiciro ukimwira nk'ibirahure 2 mu gitondo, saa 5 ibindi 2, cyangwa usanga pine we mwiri cyayi saa 2, ukera kumva bibaye 5, warangiza kubufungura nka saa 7 ushaka kwimera ikindi kimwe cyangwa 2. Nanone kandi bizajya kugera masa 12 ukimwera nk'ibirahure nka 2 by'amazi. Ariko mu gihe utari wagera kuri rwego noneho warangiza gufungura wajya kuryama kashize nk'isaha nyuma y'ifunguro kandi ya nijoro ukamwa amazi ikirahure kimwe, icyo gihe wabaho neza kandi abantu bose bazajya bakwibazaho, bakubaza ibibazo byinshi, abantu bazajya bakubaza akagushaka, bazajya gusohoka urusengero, basohoka mu kabari, basohoka hehe aho uhurira n'abantu, wasohoka ku ishuri bakakubaza uburyo wabigereje, kandi waba wikingiye rwose. Murakaza neza hano muri studio ya Betani. Hano imbere yacu dufite umutumirwa wacu, twagira ngo mbere yo gukorana namwe ikiganiro reka ubanze mwibwire abadukurikiye kugira ngo babashe kubamenya ndetse babashe no gukurikira nyine ikiganiro cyacu. Nitwa Mutebuzi Ambassadeur Ndashakwa, kaba nita kurikirana ibijyanye n'imirire, bakaba bansabye ko twakorana ikiganiro abakunzi ba TV Betami TV kugira ngo babashe gukurikira bagire icyo bavanamo. Rero bansabye gukora ikiganiro ku bijyanye no kurya n'indyo yuzuye ndetse n'uburyo bijyanye no kunywa amazi. Rero murakoze, tubaye ikaze rero mu kiganiro. Ku bijyanye n'indyo yuzuye, mbere y'uko nikoraho ndashaka kugira ngo manze ngaruke ku bijyanye n'amazi, kunywa amazi. Abantu benshi bafata ko kunywa amazi ari ibintu byoroshye ndetse n'ikindi bibazo cyoroshe cyangwa exercise yoroshe akavuga ngo ni nko kunywa amazi. Ariko kunywa amazi ni ikintu kigoye yuko cyane abantu benshi, yuko urebye abantu banywa amazi ku kigero gisabwa usanga ari abantu bake cyane. Rero biradusaba kunywa amazi. Abantu benshi bazi ko kunywa amazi ari uko bagize inyota, ariko ntabwo ari byo. Kunywa amazi ari uko wagize inyota, ugomba kunywa amazi mbere y'uko inyota iba. Kunywa amazi ni inshingano z'umuntu wese ufite icyerekezo cyangwa se ushaka kubungabunga ubuzima bwe. Utegereje ngo njyewe nzanywa amazi ari uko nagize inyota, ni ukuvuga ko ni nko kuvuga ngo njyewe nzakuba ku muhanda ari uko abaturage batwitse amapine bakoze imyigaragambyo, kubera ngo njyewe nzanywa amazi ari uko nagize inyota. Mu gihe ni ukuvuga ngo mu bihe bikonje ntakunywa amazi n'ibindi bihe. Rero ugomba kunywa amazi bitewe n'uko uzi ko ari ngombwa. Tugomba kunywa amazi y'uko uzi ari uko wagize inyota. Yuko burya kenshi iyo unywa amazi waje kugira inyota, usanga uba wagize hydrate, watakaje amazi menshi, wenda unywa igikombe kimwe ukeneye 2, ayo watakaje 2, ugasanga nta equilibre. Ariko amazi akenewe ku muntu, amazi akenewe ku munsi, umuntu mukuru, ndavuga ku mugabo. Umugabo agomba kunywa amazi angana na litiro 3 n'ibice 7, naho umugore agomba kunywa angana na litiro 2 n'ibice 7. Ku bana bo biterwa n'imyaka. Kunywa amazi ni ikintu cyangwa cyane cy'ingenzi. Icyo kintu ku bantu barwaye za estoma, ibifu, utegetse kunywa amazi. Yuko amazi nyagufasha kuregereza amaside bari mu gifu, hydrochloric acid cyangwa se acide chlorhydric iba mu gifu. Amazi afasha ubwonko
kuko tuzi ko ubwonko bw'umuntu bufashwa n'ibintu bitatu: gusinzira, kunywa amazi ndetse no gukora siporo cyangwa se imyitozo ngororamubiri. Amazi akora ahantu henshi. Turabizi ko amazi kubijyanye n'amaso abantu bakoresha za computer, please urasaba kunywa byibuze litiro 3 ku munsi. Abantu baba ku matelefone basigaye bareba imitwe batazi ko aribo bari kwica. Umuntu akiba kuri telefone yamuha igikombe kimwe cy'amazi gusa cyangwa se mugabo atandukanye. Wisuzume, ukora introspection, wisubiremo wibaza ati se nzanywa amazi angana iki? Telefone ikoresha umwanya ungana gute? Tuvuze computer n'ibindi. Biradusaba kunywa amazi kugira ngo tubungabunge ubuzima bwacu. Amazi afasha muri excretion. Wenda twazategura ikiganiro kijyanye n'amazi, ariko amazi ni ingirakamaro. Excretion cyangwa se gusukura mw'isuku, mu kwihagarika, mu kwituma n'ibindi. Umuntu wagize ikibazo cya constipation agomba kunywa amazi. Umuntu ufite ibibazo impyiko zigusaba kunywa amazi. Umwijima w'umuntu cyangwa se igitigu, uko tubivuga mu rurimi rwacu, umwijima ugira fonction 500. Rero ikinywaji cyangwa se ikinyobwa umwijima ukeneye ugusaba kunywa amazi. Yewe ni ikawa inyuma, ariko amazi ni ikintu cy'ingirakamaro cyambere gifasha umwijima. Amazi rero afasha ibintu byinshi. Mbere ibintu bitera usanga abantu bafite za infection, bamwe biterwa usanga za infection zifata uruhago rw'inkari, tuvuge ko rufo biterwa ahenshi no kutanywa amazi. Biza gufatwa impyiko cyangwa ko ari aho byahereye kubera kutanywa amazi. Ko turabizi ko inkari zigizwe n'ibintu 7, elema 7, zigizwe na pigment jaune, chlorate, phosphate na acide urique n'ibintu 7. Uzabishake uzayibona. Sibyo bitugenje, ariko ukuvuga ngo ugende umwe amazi. Amazi afasha kuregira cyangwa se umuvuduko w'amaraso, wirinda kugira za tension. Amazi ndetse akaregira isukari mu maraso, ngo tugira isukari nyinshi. Equilibre y'umutima, uburyo umutima, imiterere y'umutima, burya amazi agiramo uruhare. Turasabwa kunywa amazi cyane cyane. Estomayo urasabwa kunywa amazi ukayanywa mbere y'uko ufata ifunguro, kugira ngo utegure igifu kize kugira uze kurya uko wabanje kunywa amazi. Ihangane uzabikore nyuma y'amezi 2. Nimero yanjye ndayishyiraho, uzambwira result, feedback, uzambwira niba negative cyangwa positive feedback, ibisubizo uzakimbwira. Amazi bitewe n'uko arwoye ntiwahitumwa amazi twavuze ko angana litiro 3 n'ibice 7 icyarimwe, ahubwo uyanywa mu byiciro. Uyanywa mu byiciro bikagufasha. Njye uvuga mbasha kunywa litiro 8, ariko mazi ko aho byibuze yuko ntabwo mpita namwe icyarimwe. Ushobora gufata mu gitondo ukanywa ibirahure 2. Niba unywa 2 ajya kuba saa 5 ukanywa ibindi 2. Warangiza gufungura haciye nk'iminota 30 cyangwa isaha, ukanywa ibindi 2 cyangwa se 1. Saa 12 ushobora kunywa uturahure 2. Wajya kuryama ukanywa ikindi 1. Rero ku muntu uko wiga ukigo witoza amazi biragufasha. Njyewe natangiye kuyanywa 2008, kandi aho narindi kwa tura abanyeshuri ko isinda ngo zimeze neza, ariko nanywaga amazi kandi byagize umumaro pe, byarafashije. Amazi uzabigenzure iyo mwishonje, umwanya mutoje kumva wakomeye. Rero twadusaba kunywa amazi yuko tuzi ko ari ngombwa. Tunywa amazi yuko twageze inyota. Ibihaha byawe bisaba amazi cyane. Kunywa amazi, urasaba kunywa amazi kugira ngo ufashe
umubiri wa generale wenda abantu bazabitega ukareba buri rugingo rwose uburyo rukeneye amazi ku maso cyane cyane n'ibindi yewe habe no mu kanwa. Igihe wumva mu kanwa kawe hari impumuro itari nziza, usohora impumuro itari nziza kandi uzi ko akanwa kawe gakora isuku ihagije cyangwa se wiborosa mu inshuro 3 nk'uko biteganywa, ukaba icyo gihe uzahita usuzuma ibibazo bibiri. Uzibaze niba mu gifu cyawe muri estoma utarwaye estoma, nanone kandi uzabanza usuzume niba unywa amazi ku kigero gikwiye. Icyo gihe uzasuzume ko ushobora kuba utanywa amazi adakwiye. Ugomba kunywa amazi meza yuko igihe ufite isuku ihagije mu kanwa ariko ukaba ufite umwuka uhumura nabi. Niba utarwaye estoma cyangwa se igifu, icyo gihe uzaba unywa amazi make, ufite ikibazo cya carence y'amazi. Amazi ni ngombwa mu buzima, upfa kutayanywa uri gufungura uri ku meza. Uwo ari ku meza ugomba kubanza ukitonda. Niba uhisemo kunywa amazi, banza ureke utegereze hace byibuze iminota 30 ubone gufata ifunguro cyangwa isaha. Nanone niba uri gufungura inyota ikaza, tuhita unywa amazi, ihangane hace iminota 30 cyangwa isaha ubone kunywa amazi, yuko biterwa na perturbation y'amanzime cyangwa se biza gukoroga igogora. Ni nayo mpamvu ku bantu baba barwaye ibifu cyangwa za estoma bagirwa inama yo kutanywa imyita nijoro, kunywa imyita, amasosi n'ibindi nk'ibyo. Ubwo ndetse bakaza kuvuga ko byaba byiza kuba barwaye ba estoma utamara gufata ifunguro guhita uryama. Banza utarame ugira amasaha 3 cyangwa se atliste byibuze 2 ubone kuryama. Yuko iyo uryamye igifu cyuzuye ibyo kurya, nijo ucagiye urota, ukarota kwirukana bari kuniga n'ibindi, ukavuga ko bakuroze ariko mu by'ukuri batakuroza ari ibyo kurya byari byuzuye mu gifu. Yuko ubwonko buba bwasinziye igice kimwe, ikindi gice kigaparticipa mu kazi kuja gufatikana n'igifu, akazi kuja gukodona ibyo igifu kirwo gikora. Rero bigusaba ko niba ufite ikibazo cya estoma, hari amakosa 10 utagomba gukora. Ibyo ntabwo ari byatugenje, ariko turagenzwa no kuvuga ngo tugende tumenye kunywa amazi. Ibyo niyo twazabikoraho undi munsi. Hanyuma amakosa 10 nayo ugomba kuyatubwira. Amakosa 10 wenda twayavugaho. Amakosa 10 atagomba gukorwa n'umuntu, abantu barwaye za igifu atagomba gukora. Ibyo bintu rero twabivuga, ariko wenda ubu nyine icyo dushaka kugira ngo tuvuge, turashaka kugira ngo tuvuge hejuru y'indyo yuzuye, hanyuma nabyo twabigarukaho. Indyo yuzuye ni ukuba ni ifunguro riteguye rikaba rifite ibintu byujuje ibintu 5 elements 5 kugira ngo bavuge ko ari indyo yuzuye. Ibyo bintu 5 tuvuga cyangwa se siyansi ivuga, bavuga ko izo biryo bigomba kuba bifite ibitera imbaraga cyangwa se le glucide mu Faransa, abongereza bita carbohydrates, les carbohydrates. Nanone bikaba bifite ibinyamavuta, lipide, bikaba bifite proteine cyangwa se ibyubaka umubiri, bikagira ama sel mineral salts, ikindi kandi yego ma fibre, bikagira nanone na za vitamine. Yego ni ibintu 5 bigomba kuba bifite. Ibyo bintu 5 wakunda ukavuga ko wariye indyo yuzuye, kandi wahita uyibona mu mata. Unywa igikombe cy'amata, ibyo bintu 5 byose waba ubishikiriye. Yuko amata ni indyo yuzuye, ndetse tena ni complete, yuko ibifite ndetse n'amazi 90. Amata ni ngombwa. Rero biba biri ngombwa ko umuntu yafata ifunguro aratekereza gusa kuzuza igifu, aho batekereza guhaza selile utunyangingo ariko nitwo turya. Ntabwo harya estoma, ahubwo harya selile z'umuntu nizo zirya.
serire z'umuntu nizo zijya buriya. Nanone kandi isi ya none ntabwo abantu bafite ikibazo buriya cy'inzara, aho gusanga abantu bafite ikibazo kijanye n'ingaruka ziva ku ifunguro bafata. Ugasanga abantu bararya bakagira za obesite, umubyibuho ukabije, za diabete, za tension nyine, hypertension cyangwa se za hypertension, ibyo bintu byose biva ku mirire mibi. Niyo mpamvu rero ugomba hari ibintu bimwe ugomba kwirinda. Ugomba kwirinda cyane cyane umubyibuho ukabije mu kumenya ibibitera kwa amavuta n'isukari mvaruganda. Si isukari yose ibyo wayirinda, yuko isukari ni nziza kandi dufite ahantu tuyibona idafite ingaruka ku mubiri. Sigasimiable nziza izo kurya buri ushingiye ku mabara wahita determina intungamubiri runaka ushaka kubonamo nubwo atari zo zonyine ziba zirimo. Ushingiye ku ibara ry'umutuku ugomba guhita umenya ko ibyo bizo kurya cyangwa se ibyo biryo harimo proteine cyangwa se ibyubaka umubiri. Ubwo twavuga nk'ubunyobwa, kabemba, tukabonamo ibishyimbo ndetse n'inyama n'ibindi. Ibi byose by'umutuku buriya biba bifite proteine nubwo haza kwiyongeramo n'izindi ntungamubiri. Ukamenya ko ibyo kurya byose by'icyatsi kibisi, cyatsi k'imboga rwatsi n'amafu yose en general aba ari ibindi mubiri, ubwirinzi bw'umubiri, birafosa immunité ya organisme cyangwa se igisirikare cyo mubiri. Nawe ibyo kurya byera byose bitera imbaraga. Bitera imbaraga na maglicide. Rero source ya maglicide ni kawunga, imbaraga, umuceri, ibitoki, ibirayi, ibijumba n'ibindi nk'ibyo. Rero iyo sukari nziza ikenewe, tuyibwira yuko uretse ya sukari waba uretse isukari burundu, aho isukari hari isukari nziza idafite ingaruka ku muntu. Dore ko iya yindi iragenda ikangiza, ugasanga uri kwangiza umwijima wawe cyane cyane yuko umwijima tuzi ko ugira fonction 500 cyangwa se utuzima 500 ugomba gukora. Iyo mirimo 500 yose irayohagije ni myinshi, ntugomba kongerera yindi ngo uyiheza amasukari. Yuko uyihaye isukari amavuta, iyi sukari mvaruganda, biba ngombwa yuko umwijima ubanza gufata ya sukari ukayibika sous forme glycogène, hanyuma ikindi usanga bafashe ya masukari ukayibika na ya mavuta sous forme glycogène, indi ugakoreshwa umwanya. Noneho ahandi ushaka kuzareba uzabibona ubwo uzaba ushonje, ukabati ntabwo ndi bugeze saa 4, ajya kuba saa 2 kuba imbaraga zageze. Ni ukuvuga muri ya glycogène yawe, muri ya stoke umubiri ugenda ukajya gufata, akaba ari bifashisha ugakora kwa ngo wongere umubiri wongere ugira imbaraga. Utunyangingo twongere dukomere, yuko burya nk'uko twabivuze ntabwo harya estoma igifu inda, ahubwo harya utunyangingo. Niyo mpamvu uzosanga umuntu agira ukwezi kwiriza, usaba gusanga umuntu ashobora kugira ukwezi ari kwa muganga atari kurya, ariko atunzwe na serumu yuko serire ziba ziri kurya utunyangingo twiwe. Ubwo rero mu gihe uzabona umuntu gusa hasi azize inzara, kwa muganga icyo bakora uzi ko bashaka iyo bagapreleva amaraso bagapima bakareba ko uwo muntu ameza atari ikibazo cy'inzara. Iyo basanze ari inzara, icyo gihe ntibaba bagitetse umuceri cyangwa ngo basonge kawunga, ahubwo icyo bakora ni isukari bakora nyine, bategura glucose igera ku maraso vuba, ya maraso utunyangingo twe bakatugaburira umuntu agakira. Rero birasaba yuko wafata ifunguro ariko witaye yuko stock ibaye nyinshi cyangwa se ukajya byinshi bishaka gutera ingaruka nabyo. Niyo mpamvu nk'abantu bari mu bihugu byateye imbere, ibintu by'amaglycose amasukari babibona byoroshe. Ugomba kureba ingaruka yuko leta zo Mozambique, Ubuhinde ndetse n'Ubwongereza usanga aribo bapfusha benshi bazira kurya byinshi cyangwa se kurya
zo kurya umubyibuho bakagira umubyibuho ukabije ugomba kubyitaho yuko ushobora gukira inzara ariko ukicwa n'umubyibuho kandi umubyibuho ni nko kwica benshi rero ku ndyo yuzuye ni ukuvuga ngo wenda washatse kurya neza ugomba kwita ku mbuto wenda twazatego tukareba imbuto kategori y'imbuto zijanye ugomba kurya imbuto runaka imbuto ugomba kurya zijanye n'izihe zifite uko zigenda zihuzwa abantu bafite za estoma burya si byiza ko zijya nijoro cyane wazirya kare ndetse imbuto biba byiza yuko uzirya ukazirya mbere yuko ufata ifunguro yuko abantu benshi dukoze kurya twamara gufata ifunguro tukabona gushiraho deseri nyine kuza kurya imbuto nyuma ariko biba byiza buriya ngo kuzirya ukazirya mbere yuko ufata ifunguro rero kunywa amazi twavuze ko bigomba kubanzira ifunguro bigategura estoma yuko nibyo byiza nibyo ari ngombwa tukaba tukugira inama yuko wanywa amazi aho hantu hasonnye rwose kunywa amazi no gufata ifunguro buriya nka za karoti ni ikintu cy'ingirakamaro cyane yuko ifite vitamine A ubwo ntabwo twazinduwe no kuvuga akamaro ka za vitamine ariko wenda wazabitegura kumenya ko vitamine A ibi yasira croissance na vision kureba ifasha amaso mu buryo kureba neza yuko yubuze ufa amaso ndetse no gukura yikurira nubwo wayisanga muri karoti kandi buriya za vitamine zitinya umuriro cyane ndetse na proteine niyo mpamvu utagomba guhita ubihisha cyane yuko zirapfa ugomba guteka ndetse karoti wari kuyirya ukayihisha ariko ku buryo zazisa nkaho yikunjagurika n'ibyaba byiza wiriye mbisi aba ari akarusho biba byiza kurya byose ushobora kurya bikarika ari bibisi ni byiza kurya ari bibisi ibitunguru bibisi za karoti n'ibindi byuko bigufasha bihita bigufasha mu igogora ry'ibindi rero twakugira inama yuko ikintu kijanye n'inyama z'umutuku ibikomoka ku matungo nk'inyama z'ihene watira attention cyane kurya inyama z'ihene yuko zifite ingaruka nyinshi ugasanga zifite za cholesterol nyinshi cyangwa se yuko zigenda zisekera acide yayo ikazoza genda usanga mu myanya itwara amaraso cyangwa se amartene mavene itwara amaraso ugasanga haragihajamo ubucafu ugenda niyo tension rero ugasanga yuko urabyumva muri physique iyo pression iyo surface yagabanutse pression yiyongera no kuvuga ngo iyo iranzi itwara amaraso yagabanutse ikaba ntoya bitewe n'ibinure birimo za cholesterol ubwo deja nibwo pression itayongera akabiza za tension ko umuntu abyibushe umwanya muto mutandukanye nawe ngo aterunaka arapfuye yishwa niki bigeze bite ari ikibazo cya tension kandi wenda ni inkuru gusa mu bwe cyangwa kibiteye nuko umutima w'amaraso yatera vuba imitsi y'amaraso ikaba yaturika cyangwa se muri za stroke mu nyine AVC accident cervical zikaba zabaho bitewe nuko harimo ibyo bintu rero tugomba twarekomanda abantu kuzajya dufata ifunguro ko twita ku icyo ibyo biryo biza kudufasha twavuze source yabyo za fibre wenda twazabivugaho cyane n'icyo zigenda zifasha ku mavitamine wenda twazabiteguraho abantu bakazabivugaho umenya ko vitamine A ishinzwe kubona vision na croissance B ifitemo byinshi B1 B1 B2 B3 B5 B6 B8 B9 B12 ibyo byose wenda abantu bazabiganiraho ariko muri rusange hari aho ugenda ubibona ko mu bigori buri abantu baba barya ibigori bibisi babasha kubishikira n'ahandi hantu henshi mu magi bayibona no mu nyama ariko noneho B ibifite byinshi zifite za fonction zitandukanye ariko watambutse ukageraho vitamine C bishinzwe cicatrisation cyangwa se repairing of injured cells gufasha gukira ibisebe iyo wakomeretse
umubiri ari akometsa akongera akiyubaka kandi vuba. Ubwo urabyumva, urakomeza za vitamine D iyo wayibona nko mu gihe uri kota akazuba ka mu gitondo cyangwa ka mugoroba, iyo kageze nyine kuri umubiri wawe urimo iyo melanine, vitamine B ibasha kwisintetiza ibishinzwe gukomera kw'amenyo ndetse n'amagufwa, strength of bones and teeth. Nanone vitamine K nayo biraho ishinzwe coagulation y'amaraso cyangwa kuvura kw'amaraso iyo akomeretse amaraso akaba yabasha guhagarara. Rero tukaba dukangurira abantu kutita gusa ku mirimo na vision yindi muri kubukinga amafaranga ariko utitaye ku mirire, yuko bavuga yuko burya abantu iyo baje kwita ku mirire ubuvuzi butobayeho, abaganga bashobora gushoma. Rero iyo turya nabi ni ibiraka tubaha, abaganga turi kubaheza ibiraka iyo turya nabi. Turya nabi indyo ituzuye cyangwa se tukarya byinshi birenze ibikenewe. Ugomba kurya wita nanone kuri siporo ukora cyangwa se imirimo yawe ukora. Niyo mpamvu ko abantu bibera mu cyaro, abantu bahinga, hari proteine bagomba kurya, amagarama y'ibyo ni bari 18 140 mu gihe bakora muri za biro 70. Ibyo wenda ntabwo umuntu abiteguye neza, ariko nanone ugomba kwibaza kuri siporo yawe ukora, yuko siporo ni ikintu cy'ingirakamaro cyane kijyanye n'imirire. Ntiwakora ku mirire ku ndyo yuzuye urebe ukomoza ku mazi, urebe ukomoza kuri siporo. Yuko siporo, iyo ukora siporo buriya urumve ni oxydation, augmentation oxygene, ile oxygene ikinjira igashwanyaguza amasukari. Urumve aya masukari yashwanyaguza nyine, urabona nawe nyine muri shimi ufashe amasukari ugateranya oxygene, uhita ubona gaz carbonique, ukabona amazi, ukabona n'iki na energy, liberation energy, imbaraga. Rero iyo ukora siporo cyangwa se imyitozo ngororamubiri, icyo gihe ushobora kuba wiruka ni exercice corporelle yose, ushobora kwiruka, ushobora kubyina, ushobora gukoga amazi cyane, ingirakamaro. Siporo yose wakora uba uri kwifasha rwose, usibye imbaraga umubiri uhita udevelopa aho ngaho, ufasha guhembura ingingo nyinshi ziba zitangiye gucika intege. Kandi amasukari iyo ukoze siporo bigufasha, ni akanya keza kaba kabonetse kugira ngo umubiri wawe ubashe gukora muri stock mu bubiko bwawe. Ni ukuvuga ngo iyo udakora siporo ukabona utari kujyaho, abantu batari kugufelicite bavuga ko byaciyemo muba muri gufungura neza, ahubwo uba uri kugana kuri tangente, uzamenye ko hari ibibazo. Ni ukuvuga ngo ugomba, iyo urebye mu buzima busanzwe, uramutse uhashe ugashyira ibijya muri stock, bwacu ugahaha ugashyira muri stock, ukabihaha ugashyira muri stock, aho bikuganira kwa ngo bizahora muri stock ntabwo ukoramo. Rero birasaba gukora siporo ubu imyaka waba ufite yose, ugakora siporo kuri ku rugero rwawe kugira ngo stock yawe ibashe gukorwamo. Ari ugasanga wenda nk'abakobwa bashobora kwitisha ku matayi n'abadamu n'abaki ashaka ngo niho nanuka, aho bakibwira ko ari ukwicisha inzara, akazajya arya rimwe mu munsi. Yewe hari n'ababishobora kuba yakwiriza. Umubiri wawe wiyadapta kuri iyo ritime, ugakomeza ukabyibuha. Umubiri wakomeza ukabyibuha, ukazajya wicisha inzara cyangwa ugera ku nkoko ukarya bukeya, ariko ibyo wariye ari bihe, ni za nyama, ni ya mavuta menshi, hanyuma ukavuga ngo ugasanga uri kwicisha inzara gusa. Ahubwo uwo mukontorora ukavuga ngo se ndarya ibihe, mbiye bingana gute, cyangwa se ndikora siporo ingana gute muri iki gihe. Hari ibintu byinshi wazaza bifata ukikora nka za salade zawe nziza, ugatema nk'igitunguru cy'umutuku, igitunguru kimwe, ibintu bihendutse byoroshe, ugatema igitunguru kibisi na karoti mbisi, ugatema n'imbuto za citron ukazishyiraho, hanyuma
washona ikigo kimwe cy'ubuki ukaburiye neza cyane, icyo gihe ni wagenda wirata mu bandi ko wariye neza. Icyo gihe wakwirata rwose ukaba ati njye yewe mu wanje turi kurya neza. Ubwo rero n'imbuto aba ari byiza kuziheza umwanya munini muri wewe. Urugo rwawe urugaburiye neza, ukarya imbuto nyinshi zihagije, ukanywa amazi, ukora siporo, ushaka washanyira mituweli. Ntabwo mbakanguriye guca mituweli cyangwa se ubundi bwishingizi za Rama n'ibindi, cyangwa ahandi zindi medical insurance cyangwa se amaasiranse zo kwivuza mwa mufite. Ahubwo ndabakangurira kuzigura, ariko ndibwira yuko mu gihe waba ufite asiranse runaka ariko nturwaye utababazwa no kutagiye kwa muganga, utagiye kwivuza. Mubwire za asiranse, ariko mwite ku mirire yanyu n'imiryango yanyu. Ababisobanukira abasore cyangwa se abajene, mu bikangura abakecuru, mu bikangura abasaza, kugira ngo dufashe sosiyete zacu. Burya ubukene iyo buje bukagusanga urwaye ni ikibazo. Iyo iyi ndwara ije ikagusanga ukennye, iyo igasanga ukize ni ahandi uraza ugakena, kandi nta munezero ugira w'ibyo warohiye cyangwa se ibyo wagezeho bitewe n'indwara. Numara kubyibuha ugasanga warwaye hepatite B, yuko kimwe cya kabiri ku isi cy'abantu barwaye umwijima, buriya kimwe cya kabiri ntabwo bafite amakuru y'uko barwaye umwijima cyangwa se za hepatite A na B. Nyine nizo B na C nizo zakunda kuba mbi, ariko nyine ni nyinshi. Rero izo ndwara za cirrhose usanga abantu benshi bazirwara batabizi, ariko biterwa n'iki? Biterwa nuko baba batabasha kwita ku biri préalable cyangwa se ibiri ngombwa bizagomba kwitaho. Ugasanga umuntu aremereza umwijima we, ugasanga yimwereye inzoga agataha, akamwa amata ukakabyibuha, ariko niba utanywa amazi uzamenye ko ubuze ikintu kinini cyane. Navuze ko amazi ushobora kuyanywa mu byiciro ukayitoza. Njye uvuga ubu nyine mbasha kunywa kano kaveri kamwe kwanza, mu buryo bworoshe. Iyo munywa amazi mbanzi ko biruta igihe ndi kunywa amata. Kandi amazi ushobora kuyanywa mvuga ngo ndi gufasha amaso, yuko nkoresha za computer wenda na telefone, ariko ugasanga kera ndi gufasha ubwonko, ndi gufasha impyiko, estoma n'ibindi. Kunywa amazi no kwiteganyiriza n'ubwenge. Imana yaduhaye ubwenge kugira ngo twirinde, Imana iduhe ubwenge kugira ngo dutandukane n'inyamaswa, yuko izo zishobora kurya. Niho uzasanga inka, mwarabibonaga abantu baraboroye inka yasonza, inka ishonje mwayigaburira igapfa, igapfa rwose, ikarya ikaviramo gupfa. Ahubwo twebwe tugomba kurya ariko tukagira limite bitewe n'uko tuzi ko bishobora gutera ingaruka. Ni byiza rero ko amazi uyanywa ushaka kuyanywa mu byiciro, ukinywera nk'ibirahure 2 mu gitondo, saa 5 ibindi 2, cyangwa usanga pini wenywera icyayi saa 2, ukera wumva bibaye 5. Warangiza kubufungura nka saa 7 ushaka kwinywera ikindi kimwe cyangwa 2. Nanone kandi byajya kugera masaha 12 ukinywera nk'ibirahure nka 2 by'amazi. Ariko mu gihe utari wagera kuri urwo rwego, noneho warangiza gufungura wajya kuryama kashize nk'isaha nyuma y'ifunguro kandi ya nijoro ukanywa amazi ikirahure kimwe, icyo gihe wabaho neza. Kandi abantu bose bazajya bakwibazaho, bakubaza ibibazo byinshi, bakubaza abantu bazajya bakubaza akagushaka, bazajya gusohoka urusengero, basohoka mu kabari, basohoka hehe, aho uhurira n'abantu, basohoka ku ishuri, bakubaza uburyo wabigejeje. Kandi waba wikingiye rwose n'imbuto ukaziha agaciro. Imbuto ni ikintu gikomeye cyane, gikomeye. Wenda abantu bazategura ikiganiro kijanye n'imbuto. Nuvuga ngo amazi rero ku batayamenyereye, kuko twihata imiti kwa muganga batwandikira
ntabwo imiti myinshi ikuze kuryoha, tuvuge nk'ama komprime ibinini byinshi ntabwo bikuze kuryoha, ariko tubimera yuko tuba dushaka ngo dukire. Niyo mpamvu buriya amazi nayo ushobora gufata amazi ukayanywa mu byiciro, ukanywa ibirahure bibiri, ushaka kunywa igikombe kimwe 2000 litre, hajya kuba saa sita ukanywa ikindi kimwe, ku mugoroba ikindi, icyumweru cyose gashira ruko. Icyumweru cya kabiri ugashiramo noneho ikindi gikombe cy'amazi cyangwa se ikindi kirahure, ukabashiramo ikindi kirahure, bityo ukwezi kwashira, noneho warugeze ku birahure bitatu, ibirahure bibaye 4, noneho ukwezi kwa kundi ugashiramo ikindi kirahure, bityo ugera ku rugero rukwiye. Kandi kunywa amazi nta ngaruka iba mu kunywa amazi menshi. Amazi anarega n'isukari mu maraso. Rero birasaba ko buri wese yakangurira umuryango we, nubwo udafite ubushobozi bwo gutegura kugura amazi meza, ariko amazi nanone ushobora kugenda ugateka amazi ayo mwamufite yose, burya aho kugira ngo umubiri ubura amazi, aho kugira ngo ubura amazi nubwo yaba atari meza, wanywa n'ibiziba. Bishatse kuva ko amazi uko yaba ameze yose uyafashe ukayateka, wabugize neza cyane ukayanywa, nubwo yaba ataryoshe. Ku bantu batuye hano ruhande rwa lac, nk'abantu batuye Bukavu cyangwa hano Goma, usanga amazi atari meza, wenda abantu rimwe na rimwe batabona amazi meza. Aho kugira ngo mubure amazi n'abana, ahubwo wateka amazi ukayateka, yego usanga ataryoshe mu kanwa ukayitoza, ariko ubishoboye ukabishyira mu mabezwe, hakurya uhaha kawunga, kurya uhaha umuceri, kurya uhaha ibirayi, uhaha ibishyimbo, ugashiramo nanone ikintu kijyanye n'amazi. Wabwize neza cyane, wabuteguye neza, wabuteganyije urugo rwawe rwose. Rero tukaba tubashimiye abakozi bacu babasha kudukurikira. Tubasaba comment na nimero yacu ushobora kuyibaha, tukazakomeza tugasanga Eco Science University, utuntu dutoya ni paratinto, ibikurikiraho tuzakomeza tubasangiza ibindi. Rero murakoze. Niba ari ikibazo cya mwabaza. Yego, ikibazo dushobora kubaza nuko mwatubwira ingaruka zo kutanywa amazi, kuko cyane iki kiganiro cyacu kibanze cyane ku mazi, nubwo twagiye tuvuga ku mirire, ariko cyane kibanze ku mazi. Ese ingaruka umuntu agira atanyoye amazi ni izihe? Murakoze cyane. Ingaruka ni nyinshi rwose. Nuko twakombinaniza, twahuje ibintu bibiri, sije ebyiri, ashobora kuvuga ati kuki babihujije. Wowe twazafata umwanya ku detaya tukavuga hejuru y'amazi gusa. Amazi rero twizeho amazi igihe cy'amezi 3, ahantu amezi 3 tuvuga hejuru y'amazi gusa, tugataha. Mwarimu akavuga hejuru y'amazi tugataha. Amazi rero ni ibintu by'ingira akamaro cyane. Ndibwiye ko amezi nk'abiri yashize tuvuga hejuru y'amazi, ariko n'uvinye turi kubivuga mu minota mikeya, ni ugusobongeza. Kandi nako ntabwo twabirangije yuko hariho byinshi biba biri imbere. Niyo mpamvu rero navuze ko udashobora kuvuga hejuru y'indyo yuzuye udakoze ku mazi. Nubwo amazi ari ikinyobwa atari ibiryo, ariko amazi ni ngombwa. Kandi ugomba kubihuza na siporo, kuko siporo nayo ibikeneye hamwe yuzuzanya n'ibyo bintu. Tuvuga yuko ikibazo wabashije kijyanye no kutanywa amazi, ngako zitanywa amazi n'byinshi. Ijambo rya mbere, umutwe uzagwara umutwe. Byanga byakunda ku bantu bakoresha amatelefoni n'ibindi, usanga ari ibibazo. Kwa muganga ugiye gukora operation akenshi basaza udafite amazi, usanga ari ikibazo. Nk'abantu batwite ku kunywa amazi ibo ni ihame cyane. Abantu mu kubisurinya cyane birafasha. Amazi utayanyoye rero ugwara ibihaha byabiraho. Amazi utayanyoye rero estoma ibirungurira, uzagwara ikirungurira cyane. Niba uzugwara ikirungurira, ayo ni amakuru ngubwiye. Wikwiyevari ufate usanga amezi 2 cyangwa se igihe cy'ukwezi ubanza urebe, ugerageze kunywa amazi uzabirebe. Unywa amazi ikirungurira cyawe kizashira. Unywa amazi
ukayamwa ku rugero rukwiye, ukayamwa tuyamwe uri gufungura ibyo kurya kwa mugize gupertiba amazi cyangwa se igogora. Wowe mwa amazi byibuze habaho intervalle y'iminota 30 cyangwa isaha, intervalle n'ugwana umwanya ifunguro n'amazi, hanyuma uzareba ko ikirungurira cyawe kitazagenda nkanyombere. Umwa amazi bizagufasha. Hanyuma ubonye ukwezi ni gushira, ukwezi gashira ukunywa amazi ukomeza kugikirungurira, uzosange muganga azagufasha. Wenda hari imiti yo guheza irahari yabuteganye yabugenewe, ariko byari ari indwara nyinshi wakwivura wenyine nyinshi. Umwijima twavuze ko umwijima ufite fonction nyinshi, fonction 500 yuko umwijima w'umuntu mu masaha 28 umunsi ukora indurwe zingana litiro 2. Izo ndurwe zishinzwe igogora itunganywa ry'amavuta n'ibinure, emulsification, kuyayusha amavuta n'ibinure bakoresheje bitunganywa n'ikindi ndurwe. Iyo ndurwe rero iba yakozwe n'umwijima. Nuko ngo umwijima igihe utahaye amazi aho ukawuhata amasukari, ishinzwe kuregera isukari yigabanya, yuko uziko glycagon ibigwizamura. Izo hormone zibiri zikaba zibana muri pancreas, niko nibyo ko abantu tubizi. Rero kunywa amazi sibyo tugiye gukora, ahubwo kunywa amazi ni ngombwa, bifasha ibintu byinshi. Yuko nta buri chemical reaction cyangwa se reaction chimique yose iba mu mubiri w'umuntu, ibintu byose bibera mu muntu, amazi n'ibindi byose bifashwa n'amazi, byose bikeneye amazi. Amazi ni ubuzima, bavuze ngo amazi ni ubuzima. Aba bantu buri abari barabyukuje barabizi nababizi, amazi ni ubuzima. Kutanywa amazi ni ukwiyemukira. Niba udashaka kubaho igihe kirekire, niba ushaka kurwara, inama nakubwira ni ukutanywa amazi. Niba ushaka gupfa vuba, ni ukutanywa amazi. Ariko ushaka ngo ubeho neza, niba ko ntawe ushaka kutabaho, ntawe ushaka kurwara, ntawe ushaka kurwaza, uzoheza aba mu muryango wawe amazi, kandi nawe uyamo. Ubiyankuraje, ubyihate, nubwo biba bigoye, ariko kunywa amazi bizagufasha. Hanyuma utegura ifunguro ryiza rigizwe na bya bintu 5, ufite amavuta, ufitemo za vitamine twavuze aho zigenze ziboneka, twavuze amasukari aho aboneka, uzo kurya byera n'ibindi, twavuze ibindi mubiri, imbuto ziri ku isonga n'imboga rwatsi, amalegime, lebinoze, kimbogeri ugomba kubiha agaciro cyane. Buri imbogeri, ikidoho, isogo bigomba guhabwa intebe mu wawe, niba ushaka ko urugo rwawe ruzoba rudafite ibibazo by'indwara cyane. Ndetse n'isombe, kuko ababyeyi babyaye n'abandi bantu yuko riba rifite iron nyinshi cyangwa se fere, ubutare bifashishwa mu igogora, mu itunganya ry'amaraso, yuko iyi sombe ni source ya fere ifasha mu ikorwa ry'amaraso. Birasabwa kuri isombe n'ibindi. Kurya isombe ntabwo ari ubuturage, kurya ikidoho ntabwo ari ubuturage, ahubwo niyo mugi. Hari abibwira yuko wageze wenda muri Amerika cyangwa ahandi, wageze Bujumbura, Kigali n'ahandi, ko wareka zirambuka. Oya, bya bintu bigomba guhabwa umwanya ukomeye cyane n'imbuto. Icyo gihe uriye neza, aho ukagabanya inyama, ugashiramo amafi, ugashiramo injanga, ugashiramo imboga nk'inyama z'inkoko, inyama zera mbese, viande blanche. Inyama nziza buriya ni inyama z'inkoko, ni inyama z'urukwavu, ni amasamaki n'ibindi zasambaza. Ariko inyama z'ihene naba n'izinga ugomba kubigabanya. Zihene zo cyane cyane. N'umwijima, umwijima twavuze ko iyo n'impyiko ari inganda zibiri zuzuzanya z'umubiri. Umwijima rero twavuze ko n'umuyoboro n'impyiko bifashwa n'amazi. Tuvuga ko umwijima ubwawo twazategura wenda ikiganiro kijanye n'umwijima, ariko umwijima ufite ibintu byinshi. Umwijima ufite fonction 500. Urumva se mwavugaho izina na gute? Wenda abantu bagegeze kuvugaho umuzima.
abantu bazobitegura ariko umwijima ni ikintu kiri vaste cyane yuko mu masaha 28 umwijima ukora indurwe zingana na litiro 2 indurwe urazibona urazibuka indurwe icyo zimaze zikora byinshi indurwe ijambo rya mbere iyo zigeze muri estoma y'umuntu iyo zigeze mu gifu zikora zineutraliza acide chlorhydrique iri mu gifu cy'umuntu umuntu afitemo acide chlorhydrique hari gizorya ukaba warya udakarabye bikakugubuhora no kubera iri acide chlorhydrique biri mu gifu cy'umuntu ifasha umuntu kwica za microbe zimwe na zimwe nyinshi razica ariko nayo ibaye nyinshi n'ibya birungura n'ibindi ubwo rero iyo ndurwe ikimaze no kuneutraliza kusa n'imara imbaraga icyo ni kimwe cya kabiri iyo ndurwe rero iza ije gukora iki kuregariza gutangamiriye acide ku manzi makora muri miliye acide hari no manzi makora muri miliye basique bagara gutegura iyo terenye uwo mwijima kandi gikomeye rero iyo ndurwe itangwa n'umwijima ikora emulsification cyangwa se emulsification kuyayusha nani gutunganya amavuta n'ibinure birazakoze mu ikoresho ryabyo bifashwa n'iki niyo ndurwe iyo ndurwe rero itangwa no mwijima mu masaha 28 umwijima twavuze ko utanga litiro 2 buri munsi icyo ufasha umwijima rero urumva umwijima ufite akazi kenshi none rero kuhata amazi aho ukawuhata amasukari n'amavuta urumve akazi uzobwe kuongerera kiyongera kandi kazi kenshi usanga ufite nukuvuga umwijima ufite akazi gahagije icyo ndashaka kugira ngo mutangarize si ngombwa rero ko ngongere ubushireho ubuheza utundi tuzindi charge ufite charge abo nyinshi cyane nyinshi tutovugira ngo tubirangize rero zoba byiza yuko tubuheza amazi twaworohereza ahubwo tugaho amazi tugasinzira tukaruhuka bihagije tugira ama stress menshi kuko nabyo byaguterera umwijima hanyuma ukagabanya amavuta n'amasukari hanyuma ukabaho igihe kirekire ni ukuvuga ngo buriye neza abaganga buri kubima ibiraka uramutse umwoye amazi meza litiro 3 n'ibice 7 ukarya imbuto ukarya ibyo kurya bifite intungamubiri zikenewe cyangwa se indyo ziriya element 5 twavuze lipide binyamavuta vitamine carbohydrate by'amasukari bitari imbaraga izuba ku mubiri arizo proteine na se minero ubudahangarwa bw'umubiri icyo gihe mitiweli ushaka wazayishura mu gihe gitaha ni byiza ko yicarana nta kibazo singiye kuvomesha abantu bayigura ariko uyifite nibwira ko umuntu aba yishyuye mitiweli cyangwa se assurance runaka utababazwa nuko wishyuye ko njye warwara ahubwo ushima Imana ni byiza rero yuko kwivuza biruta kwirinda biruta kwivuza abantu kuri ko bavuga ni byiza rero kwirinda biruta kwivuza tugaha umwanya ibintu bijanye n'imirire we kwita gusa kuri za projet uvuga ngo ndikubika amafaranga mfite kuri account yangana gutyo oya yuko ni umara kurwara uje kuja mu Buhinde uzivuza menshi cyane cyangwa ngo upanga projet zindi cyangwa abana kwiga kutitaye ku mirire yawe ugomba kwita ku mirire yabawe n'umuryango wawe nubwo mwamufite ibibazo by'amazi atari muri condition tari nziza fata amazi uko ameze kose yateke wenda ushemo niyo seruro ariko si byiza burya nk'amazi meza ushize ufasha amazi ukayateka abari ikintu cyiza cyane abasha kuyagura na akarusho burya mu bira kwanga ubura amazi ahubwo wamwibiziba burya kwanga ureke kunywa amazi ndashaka kuvuga ko amazi nubwo we afite amazi mabi ukafata ukayateka ukayanywa wagufashije umubiri wawe yuko amazi twavuze ko afasha mu bintu byose by'ubuzima ni ukuvuga ngo reaction chimique zose zibera mu mubiri kuko byose by'umubiri bikeneye amazi aho twavuze ingingo zishobora kuba affected cyane cyane twavuze impyiko twavuze umwijima twavuze umutwe twavuze ibihaha n'umutima izo bintu ni ibintu bishobora kwibasigwa cyane rero ntaho twasiga estoma yawe ikeneye amazi niyo navuze ko
uba ufite ibibazo by'ibirungurira byinshi, ubwira ikirungurira sinzi niba tukizi twese, ni ugufata amazi ukazajya unywa amazi menshi, ukaranfurusa amazi yawe unywa, ukanywa amazi. Navuze ko dushobora kuyanywa mu mayetape tukagenda tubimenyera. Ukaba wafata ibirahure nka 2 mu gitondo cyangwa igikombe kimwe mu giko witoza, ikindi saa sita, ikindi nimugoroba. Iki cyumweru gitaha ugashiramwo ukayongeramo ibikombe 4. Ibyo birahure 4 bizagera ukwezi ugashira byibuze ukumwa nka bingahe nka 5. Nubwo baba 4 bwacu kongera ibintu bijanye n'ikirungurira bigenda kanyombera. Igifu cawe uragikira. Nubona ukomeje kugira ibirungurira uri kunywa amazi, ico gihe uzore ku bitaro kwa muganga bazogufashe. Wenda ushaka kuba ufite wenda nka za esere gasere ufite ngisere ugifu byagufasha. Ico gihe waje kwa muganga, ariko burya ari ingwara nishi wivura wenyine bamwe amazi, kandi ukayamwa wibwira ngo ukuvura estoma ugasanga bavuye amaso, cyangwa ukabanga uri kwivura amaso ugasanga bavuye n'impyiko yari itaragaragara. Umwijima wawe utagiye kuba affecte ugasanga urogize, ugasanga wenda ama infection yataye gufata ko uruhago rw'inkari muri vesi, ugasanga deja urayivuye utarobize. Rero twakangurira abantu bose bashaka kubaho neza ndetse n'imiryango yabo ikabaho neza, kunywa amazi, bagaha amazi agaciro ka mbere, bagaha agaciro ka kabiri ibintu bijanye n'imboga rwatsi, imboga z'ibihuru ko twabyitaga, ubwo turavuga za dodo, isombe, twabonamo ikidoho n'ibindi. Ibyo bintu ukabya agaciro, ndetse n'ikigori kibisi cyokeje cyangwa se gitetse n'ingirakamaro yuko ni inshuti magara y'amara. Rero tukaba tubashimiye, tubakangurira kwita ku buzima bwacu, turya indyo yuzuye, kandi ration alimentaire doit être variée et équilibrée. Nuvuga ngo indyo yuzuye igomba kuba ibiryo bigomba kuba byuzuye kandi bihinduka. Tukarye kawunga none nejo bundi uzahindura, tukarye ibirayi none nejo bigomba guhinduka. Agomba kuba za alternance mu mirire, agomba gusimburanwa kw'ibyo urya. Ni byiza yuko wagenda uhindura yuko hari igihe igifu kigera aho ngaho kagira, kandi burya kurya ibyo kurya ubikumbuye hari icyo bifasha nabyo. Rero ni byiza yuko wategura ifunguro ryawe ukaritegurana isuku, ukarirya, kandi wateka burya proteine tuvuge n'amavitamine burya ni sensible ku muriro cyane. Kakaroti tuba kwiteka ngwishe cyane ndetse ugomba kuzisa nkawe kushaka gukunjagurika, ukazikanje kuva isange kunjagurika. Hariya rwose abanibe byiza, nibyo biri komande. N'imboga rwatsi ntuzifate ngo wamuziteka uziteke mpaka oya guteka, ariko ugasigamo akantu nyine zigasha, ariko tizihondoke cyane uzishe cyane ngo wazigira cyane. Rero wabugize neza, wabuge kubungabunga ubuzima bwawe n'ubwawe. Dukangurira abantu b'abajene, abakobwa, abahungu, abagabo basobanukiwe, dukangurira abadasobanukiwe, abakecuru, abasaza, nakumva ko umukecuru yatetse isahani yuzuye umuceri yashize aho ngaho n'amavuta menshi, akavuga ko yatetse neza, yakaranga ibintu byaciyemo, ahubwo ukamusobanurira, ukamwumvisa uburyo ki agomba gutegura ifunguro. Rero ni byiza yuko tubiha agaciro cyane, kunywa amazi na siporo, yuko navuze yuko utavuga indyo yuzuye udakomeje kuri siporo. Nubwo wenda dushobora kuzategura ikijyanye na siporo, tukaganira siporo yonyine ku bijyanye n'ubuzima bwiza bwacu, wenda tukazategura ikindi gihe ikijyanye n'amazi, yuko amazi navuze ko twafashe nk'amezi nk'abiri atatu abantu bavuga hejuru y'amazi gusa, mwarimo ariko tubwira amakuru. Rero ni byiza yuko ibintu twabiha agaciro. Rero tukaba dusaba abashaka gushyira comment, tunabibutsa gukora subscribe, kugira ngo bazajya babona ibiganiro byacu kuri none channel ya Betani, kubashaka kuzajya bakurikirana
inyigisho zuzuye ubuhanga budufasha kubungabunga ubuzima bwacu n'ibindi bitandukanye. Rero turabashimiye, rero nakagaruka. Murakoze cyane.